byabire kujya tubikore yego ntabwo njye nzi ko nwite nabibwiwe na mukuru wanjye nabwo abimbwira ndifite igiye kugira amezi 5 ntarabimenya ntabwo ukibura imihango ntabwo ngewe ubundi nta ibintu by'imihango sinanabize ngewe buriya nuko kera njye nzi ko ndi umuntu utabyara tu biba ngombwa ko njya kwisiya kujya baguha amafaranga mukundana sindi buvuge nyine ngo n'umusore n'umugabo wubatse ndavuga ku bagabo rusange mukundana nk'ubungamamagara ati sheri basi wenda nyishurira ikoda akayaguha ashoni kuri kwita umugabo w'abandi ngo sheri w'abandi urareka nkubwire muri iyi si ya none hari abagabo bafite abagore hari abagore badafite abagabo ahubwo ngewe wenda ako kantu kavuge neza tukumve deni muri iyi si ya none hari abagabo bafite abagore hakaba n'abadafite cyangwa se abagore badafite abagabo cyangwa se n'abagabo badafite abagore ariko ngewe buriya wenda turi kuganira ndabivuga uko biyumva numvaga batuza nyine tugasaranganya ugiye kwemeza ryatekure bango Salomo ngo yagize abagore 1,000 oya none se nk'ubu wowe okay tugiye kuganira ku bibera mu ngo nk'ubu uri umugore ufite umugabo mufite ibiceri ufite inzu ufite stoke deni abana bari ku ishuri minerivare yishuwe uraryoshe nkubaje akanyihera nk'ibihumbi 50 agakomaho ngutwo nyine wabuhombe ndumva nta gihombo Nyamva nta gihombo ariko mwakijijwe ko ibyo ntari ibyaha ntago ari ugukizwa se erega turi abantu aka 15 yangeze ikintu nahita nkora inyuma y'imyaka 15 nahita niga gukundana bivuze muri depression ugahita niga kwa kundi bandikirana utubaruwa njyewe mu buzima ibyo nabimenye nkuze nyine ko ni umwana w'umukobwa atangira kwandika turabaruwa ari mu wa 4 primaire nje nkaba narize kubikora ndi mu wa 4 secondaire urumva harimo difference sibyo ntekereza ko nje mfite critique mbito mu kwandika kimwe birashoboka ko nandika nshkaragura njye nyavuga ko ari ugushkaragura Imbyambwa impamvu nagize critique mbi nuko ntigeze ngira nandikirana kuko nje wambwiraga ko waranyandikiraga nkagukubita yageze ushushanya mu kayi y'umuhungu ushushanya agatima nago nzi no gushushanya nabyo bari abaji cyane baba muri showbiz barahuye n'ababebi benshi aba baniyemera mani ntabwo byagorana kugira abone umukobwa nawe ubwe umukobwa we ajya gutereta aba ashaka umukobwa byibuze bari kuri revimo kandi n'umukobwa bari kuri revimo akeneye umujamo murenze urumva aho ngaho rero nyine imbogamizi ngiye mbonamo uko bajya no kureba mu byaro tu abo bataye mu byaro ugiye kurangira wanakiyemeye ukanavuga ati njye nijoro ndari guhaye nkumva ko byibuze n'icyo waba ufite niyo cyaba ari gitoya twanagisangira tukanasharinga rega ntabwo ari ngombwa ngo tuze mu byuzuye ceceka hari umupapa wambwiye ati ngiye kurongora umugore niwe waguze akabati none se si sheya nese ubu tuvuge tureke no kujya kure nta mukobwa uzi ufatanya n'umujama kubaka inzu wemera ko waba ufite 500 kuri telefone umusore ukugutereta adafite n'50 ariko mwajyana ukamusaba kukwishyurira none se ni gute namusaba kunyishyura kandi nzi neza ko nta na 50 ahagaze ntabwo mujya abikora abaca abandi inyuma njyewe nkurikije sosiyete mbamo ababikora cyane ni abagabo yego abagabo hasi hejuru byafashe indi ntera tu ubifata gute uwo n'umugabo wubatse afite umwana mu ngana agusaba ko mwaryamana bijya bibaho byari byakubaho ku buryo mvuze byari byambabaza
nibyo twiberamo nibyo twiberamo bitubaho cyane bitewe n'aho twirirwa cyangwa n'aho dukorera biratubaho cyane ariko rimwe na rimwe kuri wowe umufata nk'iki avuze iki kuri ku buzima bwawe ndashaka kuri njyewe namunganya nka papa wanjye wambyaye ngo namunganya yago namunganya nka papa wanjye wambyaye uko papa yarabyaye yego nawe avaho ako yagashigara nawe ari kundembera kudeshapo kuri yago cyane usa nabishobora yanamenyereye kwirira byo kwirira usa nabishobora ngo yanamenyereye kwirira byo kwirira nicisha inzara sinabishobora nta namwe ugaza wiriza ubusa oya nusu gusenga gutabara ko abaye umurokore ngiye shengeye mu gatiko etaje baguha amafaranga taje ngayo bakikamarira iki ugize umukiro ukuremera umwe ntabwo wayubaka ngoshe nimundemerera muri ko nayubaka mundemerera muri ko nayubaka nkayikodesha aya amafaranga ukwezi kajya baguha amafaranga ukwezi mudafite igitekerezo cyiza ngo nimundemerera rero etaje nyubake abari ku comment kuri Legacy TV babwire nguki mbwira abantu ngo mukore subscribe like share na comment kuri Legacy TV ntabwo nashobora kubivuga gerageza twumve ntabwo nashobora kubivuga ariko uvuga ngo mukore subscribe mukoresha karayibu bambwire ngo mukore subscribe ntabwo nabishobora gutyo ni kuvuga ntabwo nabishobora subscribe ntabwo nabishobora like share comment subscribe karayibu guys twashimire cyane ni Legacy TV kora subscribe like share na comment amakuru yacu n'ibiganiro byacu bikomeza kugeraho on time ku gihe twari kumwe na Peter turi kumwe nawe uri umuryango wacu tuzakomeza tubane nawe nta kibazo hari ubundi butumwa wumva wahereza abanyarwanda badukurikiye oya nta bundi bwo navuje n'ubwo ngubwo amakuru ahari yizewe nuko Paul Kagame yamaze gutorwa n'amajwi 99 n'ibice niwe perezida wa repubulika mu myaka 5 iri imbere yego so abishimira Imana cyane kubishimira Imana guys mwe barenyo mwe baredara tubagaranyo abarundi abashinga naho muri hirya no hino namwe muragejwe turabakunda cyane abagande mwe barenyo mwe baredara tubagaranyo mukama bawo mukisa wakoze yego yambye kankunda bitanumva yewana kandi sinzi ukuntu abigenza buri gihe bimbwira igihe mbikeneye urumva kuko iyo ugeze mu rugo hari ibintu byinshi bihinduka iyo utagize rero umupatina cyangwa umufasha ukuzi ugusobanukiwe umenya aho unaniriwe ngo abari hakwegurira biragorana rero we nkunda iyo ambwiye kankunda kuko buri gihe abimbwira mbikeneye muri njyewe numva ntangiye gucika intege ibintu nk'ibyo abimbwira mbikeneye uvuze Diana rwo nazo kwanga gereta agera na kuri size cyane nabwira naramwubashye sinzi uko yabigenje I don't even know niba yarakoresheje plastic surgery gusa ameze neza ukuri byo yakoze byose byaramuhiriye pe niba ari na siporo turangire nibyo umenye yuko niba yego you are enjoying someone's husband money it's okay enjoy it ariko umenye yuko igihe uzaba umugore hari umwana uzaba ufite imyaka nk'iyo ufite uyu munsi uri kugendana n'umugabo wawe hanyuma wowe wicara uhitemo kuko iyo ugeze mu rugo numva ko umuntu ubikora iyo ageze mu rugo umugabo iyo yabikoze ntacyo yamubwira iki kandi nawe yarabikoze
icyo twita guilty. kandi hari ubwo afuha cyane ndetse yataka n'umuza ngo wahoze he afuha iki reka ni Imana ibiri kuguhana jyo amahame ni ukuri nese urumva atari byo makeup ni kimwe mu bintu bidefininga ubwiza bw'umugore sibyo kuko nisize maquillage ntisize na maquillage harimo difference iri hehe urumva rimwe ni appearance yanjye ko ndibuze kuba ngaragara mu bantu kabiri hari ukuntu njyewe personally ndavuga nivuga ko njye nkunda maquillage confidence yanjye iyo nta maquillage mfite ibiri nka hano ariko iyo mfite maquillage mba ndi hano ntabwo nakubeshya ubwiza karemano iyo ubyutse ni uko ubusa nibwo bwiza ufite urumva rero sinzi impamvu babivuze gutyo ariko nizera yuko impamvu ngiye numva impamvu babivuze ari uko mu gitondo buri naturel uko ubumeze ni kubugisa ubutarasiga maquillage utarasiga amavuta ningonera ubutuna urumva nibwo umuntu abona ubwiza bwawe ariko nuko nyine ngiye kumvara nta maquillage ni gake gashoboka mbwire maquillage abantu bayifate bayireke tufate urugero tufate nko kuri Miss Rwanda sibyo Miss Rwanda si uguhitamo nyampinga w'u Rwanda oya ntago ngiye kuvuga Jory ngiye kukubaza ngo wari wabona irushanwa ritamo mu makeup artist bara abana baba basize neza babambitse neza babakoreye imisatsi maquillage yiza kuba ari mbi cyangwa ari ikintu kidevia ubwiza. Hey guys, mumeze neza mugende mukore subscribe, like, comment and share on Iris TV show Rwanda. Amahoro y'Imana ni tariki 15 z'ukwezi kwa karindwi hari umugeni uyu munsi none duhe nawe ahitazamura gutya tuvuye kwemeza imeze biti ni sawa cyakoze wagiye wabyambariye nk'ikanzu y'abageni umva kuko nibwo bwa mbere nari ntoye sinari nzi byo ko expecting nagiye nambaye nk'umuntu ugiye ku rugamba nuko umva nagezeyo bibanza kwanga nyine ko bavuga ati ndajya ku mugereka n'ibikitwe dusanga ntago biratangira gukora abanyeshuri abizi haba hari ibintu byose byeri ehwana ibintu byose then noneho ubwo twakoze party biba gukomeza twakoze party biba ngombwa ko turara ehwana mu kurara ntabeshe ntago nzi ngo apafase ni sana uvuze ngo nase umwana ntabwo umuzi nshobora kuba namumenya ariko atabyumva neza turapora reka tubireke njye n'ubundi mu rugo papa n'umusirikare mama naho arakora rwose mama nta nubwo tujya dusigana ku by'umwana aramfasha pe yego nawe wahisemo kujya gukora kwa ngushakira umwana yego ngiye ndi mu kazi rwose meze neza kandi urukundo burarura nijyana nyine tu ngiye nzarongora umugore w'isugi isugi se warikura iki isugi warikura ntaya hari se ngiye ndakeka ntazi ngo bicyariya yegora mama wazamukubyarira isugi se riracyabaho nibyo nyine ibintu byarahindutse uko iterambere rigenda riza hari aho tuva hari n'aho tujya nuwe bujyanama watanga ku banyeshuri bakiri segonderi tumuretse kuko mwariganye mu Muheto Divine Muheto ariko twiganye kuri njye ari umwana yego kuri we yari umwana yari umwana kuri njye yari muri senior 4 senior 6 gusa aranze ashaka kuba nzi simbizi ashaka ko yabaye Miss wenda ariko hari akana kitwa Uwera Jude ni mu TikToker n'umuzi ndamuzi kuri Naomi Naomi no kuri Mutesi Jolly okay muri abo bose njyewe umuntu niyumvamo ni Naomi kubera yuko Naomi afite ukuntu atwereka ubuzima bwe
ashaka ko tubona ariko ntabushyireho filter. Ethiopia se gute? Oya disi we. Oya Naomi. Ntago ariko ngenda mukunda. Sibyo? Ndi umufana wa Naomi. Nkunda content ziwe. Nduzuranye inspiring pe cyane kandi niyo mpamvu nkubwira ngo urumva iyo ugiye gushyira ubuzima bwawe kuri social media ushyiraho gushaka ko abantu babona. Uretse ko akunda umuntu usanga ngo bamufotoye ngo yagize gute atari byo yashatse gusharinga ariko content umuntu yasharinze aba ari yashaka yuko wowe abantu ibyo bintu bashaka kubimenya gusa njyewe umugabo wanjye ngiye kuri njye n'umugisha yego kuko nyine nawe wibaza impamvu naho hari abakobwa yahuye nabo hari abasore nahuye nabo ariko ninjye nawe turi kubana uyu munsi kandi tubanye neza urumva rero n'umugisha njyewe niko nkunda kubivuga cyane ukomeye kandi yego ko turi ni Musanze urukumva ni Musanze ni point of tourism ebana ifite ibirunga ifite iki so aho najya njyayo nkereka abantu hari ahantu henshi buriya muri Musanze ntarajya nubwo nzi kera mu Kinigi hari ahantu bitira izina ntago mpazi urukumva ndabikwemerera nzavuye ibaze urumva rero hari ubuzima njyewe ndashaka kubaho nka Kirezi nubwo ndi umudamu mu rugo ariko hari ubuzima nanjye nshaka gukomeza kubaho sibyo butagize icyo butwaye urugo rwanjye n'umuryango wanjye ariko nanjye ngakomeza kubaho ubuzima bwiza njyewe nshaka nkunda sibyo ubwo rero hakabamo ama tutorials ayo umuntu nyanga azapfa vuba guko reka nkubwire ibaze nese ngiye buriya kubona nababaye buriya mba nababaye pe rero umuntu nyanga akenshi mbona nseka nese uzi kubona umuntu wanga ari guseka ni nko kugusiga umunyu mu gisebe sha nafatireho rwose kuko nge nta mwanya mufitiye nawe rwose wowe unyanga wowe niwe uri kunda yo unyanga yo umva hari umuntu uzi kwa yaba afite n'ikibazo hari uzi kuko nge umbwiye kunyanga nta uko nari mbayeho nakubishura 100 kuko nese wabunyangira iki ese wowe wanze hari wowe urumva njyewe nakubwiye ngo iyo nshatse gukora ikintu nshaka kugikora neza kandi from A to Z niba bati njyewe mu mwaka umwe ngomba hari aho nshaka kuba naravuye naho nshaka kugera rero kubona wenda nafunguye mu kwa gatanu ntangira gupostinga mu kwa gatandatu uyu munsi twita 15 z'ukwa karindwi twagiye Hi guys, amazina yanjye nitwa Rehema Kirezi and go and subscribe on my channel, share my content, like them and give me your ideas. Ibintu mushaka kubona ko nzajya nkora murakoze. Tubira muri urandeba nk'umuntu ujya kumenya gusubira muri